Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Eden TV show muri uyu mwanya uko mubimenyereye tukaba turi kumwe n'umusesenguzi mumaze kumenyera muri benshi Festus ni amahoro. Ni amahoro cyane ndashima Imana n'abantu bake barenganiye. Niko bimeze ni abantu bake cyane gusa muri uyu mwanya uko turi kumwe nawe tugiye kwibanda cyangwa se tugiye kuganira ku bintu bimaze iminsi bitrendinga cyangwa se bivugwa muri minsi kuri social media mu bantu bagiye batandukanye hano yaba mu Rwanda ndetse no ku isi yose. Tugiye kugaruka ku kintu cy'ubutinganyi cyangwa se abaryamana bahuje ibitsina cyagaragaye hamwe mu madini y'inaha. Ndagira ngo muri make uvugu cyangwa uko ubibona wowe, uko ubona ibintu bikomeje kugenda birushaho uko bagenda babifata, ndetse ukomeze nyine mwijisho ry'umusesenguzi uduciye muri make ukuntu uri kubibona muri no minsi. Araga buriya iyo bavuga ikintu kijyanye n'ubutinganyi cyangwa se ukuryamana kw'abahuje ibitsina bombi, ibi ngibi ni umugambi wa Satani, ni ukurangira ku isi, kuko niba ibintu byarafashe ishusho yo kujya mu madini, kandi tuzi neza yuko hari amadini amwe n'amwe arimo agenda ashyingira bene abo bantu bameze gutyo, kandi ntabwo ari Imana yaremeye umuntu n'undi. So rero umuntu Imana yaremye umugore, irema umugabo, abantu bazaryamane mu buryo bwemewe kuko badahuje ibitsina, ari nayo mpamvu bifuje kubana. Rero igihari ntabwo ndi bujye kure yuko isi irimo ijya ahantu hari indimuka, nta nubwo ndi bujye kure y'ukuntu abantu bamaze gufata indi ntera yo gutandukira Imana. Twamaze gufata indi shusho yo kwibagirwa Imana, twibagirwa ahantu twavuye, twibagirwa mu bushobozi Imana yahaye umuntu, cyangwa se Imana yahaye umugisha ugushyingiranwa k'umuntu n'undi. Dufata indi ntera yo kumva yuko noneho twebwe kubana tudahuje ibitsina kumva ko bitagishoboka. Benshi bavuga ko ari abavuga ngo ni ubusirimu cyangwa se no gutera imbere. Ntabwo ari ubusirimu. Nirinde mu karyisi ryo mu minsi ya nyuma, ndetse no gutakaza umuco w'ubumuntu, nabyo biba biri mu muntu. N'ikindi bakunda no kuvuga cyangwa se ni uburenganzira bw'umuntu gukora ikintu ashatse cyangwa gukoresha umubiri we. Niyo mpamvu nyine ubona bimeze gutya, abantu bose basigaye bagira gute, amadini akabyemera n'amareta amwe n'amwe. Rero niyo mpamvu ubutinganyi sinzi ukuntu nawe ukiri kubivugaho. Rero ndagira ngo wumve ati ni uburenganzira bw'umuntu cyangwa se ubuhuje n'ijambo ry'Imana, niho ngira ngo wibande. Yewe numva ko ikintu kijyanye n'ubutinganyi ni ukwangirika k'ubwonko bw'umuntu, kuko ubaye uri muzima ntabwo wakagombye kumva yuko ugomba kuryamana n'umuntu muhuje igitsina. Icya mbere uba wangiritse mu mutwe. Icya kabiri ukangiza n'umuco w'igihugu cyawe. Icya gatatu ukanangiza na sosiyete nyarwanda. Icya kane ukangiza famiye yawe irimo ababyeyi bawe, abavandimwe, ukababera ikirumbo kubera yuko wahisemo ugutekereza nabi mu bijyanye n'uko wumva yuko ushaka gushingira kuri ubwo busirimu, nyamara atari ubusirimu. So ntabwo rero twabuza na Satani agomba kugira abayoboke, kandi bagomba kubaho, bagomba no kumukorera. Rero ishusho dufite yo kuvuga yuko abantu barimo bagenda bashyingira abo bantu bahuje ibitsina, bagafata ishusho yo kumva yuko bashyingira umugabo ku mugabo, bagashyingira umugore ku mugore. Ibi bintu ni ukuzamura idarapo rya Satani, ni urwego rwo kurwanya ibiremwa Imana yaremye. Ndetse ariko ntabwo dushobora kurwanya ibiremwa Imana yaremye atari twe tubyigiriyemo uruhare, kuko nitwe tubikora. Rero ahubwo abantu bakwiriye gukora iki? Abantu bakwiriye gukora inzira ishobora kuvuga ngo njyewe ndinde, nitekerezaho gute, ese Imana yandemye gute, ese nifuza gukora iki, ese nifuza kugira iki ngeza ku muryango wanjye, no kugira icyo ngeza ku Banyarwanda cyangwa se ku bandi bantu b'ibiremwa muntu ku isi yose, kuko nta muntu ugira limiti y'ahantu azakura umugore agomba gushaka cyangwa se umugabo agomba gushaka. Festus, tukiri aho ngaho nk'umusesenguzi cyangwa se umuntu inararibonye, yaba muri no buzima tubuyemo bwa buri munsi, ndagira ngo tubwire se ko abantu cyangwa se twakuze mu idini batubwira ko ubutinganyi ari icyaha, none ukaba bwiziye mu idini nyirabwo, mu idini rya nyaryo akaba ariho buziye buturutse. Ibyo bintu ubibona ute? Uzabisobanura abakristo gute?
iby'amadini bavuze ngo ibintu ni ubutinganyi cyangwa se ni icyaha nibyo. Ntabwo ndi bujye kure yo kuvuga ngo kuryamana n'umuntu mudahuje igitsina ni icyaha. Ni icyaha kuko ntabwo niba Imana yarakuremye uri umugabo yaremye n'umugore, kuko niba yararemye Eva ikarema na Adamu nuko yari bizi yuko Adamu azakenera Eva. Rero niba ugiye gukenera umugabo mugenzi wawe ugiye guhinyura Imana, rero ngewe ntago nakumvikana n'uwo muntu numva yuko ari ubusirimu, ahubwo ntekereza ko ari n'ubuswa ahubwo bwinshi cyane. Okay, ahangaha nk'uko abakozi Imana bamwe na bamwe batabyemera kuri iyo ngingo, hari abavuga ati ikibi cyahageze cyangwa se ikizira cyageze ahera. Nawe ni uko ubibona ko ikibi cyageze ahera cyangwa se ikizira? Ntabwo ikibi cyageze ahera, kuko ikibi ntabwo gishobora kwinjira ahera, ntabwo byashoboka, kuko ahera ni ahera nyine. Mwese Imana ko yera, wowe Imana wayinjizaho ikibi bigashoboka? Ibyo bintu ntabwo bishoboka. Ntabwo ikibi kigeze kinjira ahera, sibyo? Ahubwo ikibi kinjiye ahari ikibi. Donc niba ushatse gufata ikibi ugashaka ukibiba muri wowe, ntabwo bivuze ko cyageze ku Mana, kuko wowe kuba wakumira ikibi ngo kitagera muri wowe ni inyungu zawe, kuko wowe nukizana muri wowe ni wowe uzahomba, ntabwo ari Imana. Imana yo kubera yuko nta kifite cyo guhomba, Imana y'ubwayo ntabwo ubwonko bwayo bwangirika, nta nubwo hari ibindi bintu, nta na sosiyete nyarwanda cyangwa se yindi izahomba, kuko Imana ifite byinshi byo gukora. Wowe nujya kwiyangiza kuri wowe ukihombya ku giti cyawe, yaraguhaye inzira ikakwereka inzira ugomba kugenderamo kugira ngo wirinde ibyo bintu nubijyamo ni wowe uzahomba, ntabwo ari Imana. None se tukiri aho ngaho, biriya bintu byabaye ni ako wenda ari kwamamaza ubutinganyi cyangwa se gutuma n'abakoraga bisha cyangwa bumvaga ari icyaha bagiye kubikora ku mugaragaro, cyangwa se wenda arababijyamo bagamije ibindi? Erega icyaha kiraryoha, ntabwo icyaha cyareka kuryoha, kandi na ba nyiri umushinga wo kwamamaza ubutinganyi bagomba kuwamamaza, nk'uko umuntu wese agomba gukora marketing y'ibintu acuruza. Nubwo tutazi umuntu ushobora kuba biri inyuma icyicaro aho kiri, ariko suruse y'ubwo butinganyi ifite ahantu iva. Aho iva rero abantu bagomba no gukora iyo marketing y'ubwo butinganyi. Ari nayo mpamvu n'uyu munsi wa none no mu Rwanda barimo, no muri Afurika barimo, no mu Burayi, ahantu hose barahari. Ni ukuvuga ngo rero nyiri umushinga we yiryamiye hariya, ibye arimo arabyamamaza, ntituzi niba kuko, ariko nta nubwo ari na byiza, ni na bibi. Bivuga ko cyangwa se abajya muri biriya bya LGBTQ cyangwa se abatinganyi biba birimo amafaranga, bamwe bajyamo bakurikiye amafaranga, atari kuvuga ngo nuko babikunze, ahubwo ari ukuvuga ngo bashaka kuramuka. Buriya ubundi abantu bajya kwamamaza isoko kugira ngo abantu bagire abakiriya. Iyo umuntu agiye kwamamaza ibintu bye ashora amafaranga, iyo ashoye amafaranga baramwamamariza. Aba bantu rero nabo bajya muri ubwo butinganyi bakanabikora, rimwe na rimwe usanga atari ibintu ngo arabijyamo batabikunze, babijyamo kubera yuko bashaka amafaranga, kubera ko ibyo bintu birimo amafaranga, bakajyamo bakurikiye indonke, atari ubundi buzima bwo kuvuga ngo ni ishema bagiyemo, ahubwo ari ubuzima nakwita ko ari ugushaka amafaranga. Donc utagenda ni uburyo bwo gushaka amafaranga kugira ngo bagaragare neza yuko icyo gikorwa bakiri. Byabaye nk'akazi mbega. Ubutinganyi bwabaye akazi, kuko benshi baburimo atari byo bahamagariwe, atari ibintu byabo. Festus, tukiri aho rero uko dukomeje kuganira kuri uno munsi, turagira ngo rero tubwire kimwe cyangwa se mu gitekerezo ufuza kugeza ku bantu kugira ngo ubahumurize cyangwa ntibagire bacika igikuba cy'uko haba bira byarabonetse mu matorero cyangwa mu madini, ntibacika igikuba, kuko wenda n'ubundi bari basanzwe bariho, kandi ntabwo birango byatuma bahinduka, abandi ngo bituma abandi bahinduke. Igihe ikintu ubwira abantu kiri kubahumuriza ko biriya nta kintu gikomeye cyane byagakwiye kwangiza muri sosiyete. Ubundi njya mbyumva n'abarokore bavuga ngo ubundi wasenze Imana uburike. Rero abantu bose bakwiriye gufata yuko igisubizo ntago kiri mu butinganyi. Imana irema umuntu yari ifite uburyo agomba kubaho, rwose ifite na management ye rwose kuva akiri mu rusoro
mu nda ya nyina akarinda ageze ubu ngubu akuze, ifite umugambi ku muntu. Rero umuntu ntabwo akwiriye gucika intege ngo yumve ko ibintu byarangiye, ngo yumve ko igisubizo kiri mu butinganyi ngo kuko hariho amafaranga. No, ibyo bintu ntabwo ari byo. Dukwiriye kumva neza yuko niba twebwe ubwacu tutabishoboye, imiryango itabishoboye, no kwizera Imana biraza kutunanira. Kandi dukwiriye kwizera Imana kubera yuko Imana niba ifite byose mu biganza, byose birashoboka ko umunsi ku wundi, isegonda ku rindi, ubuzima bwawe bwahinduka kandi ibintu bikagenda neza. Nk'inararibonye niyo nama wagira urubyiruko. Urabona urubyiruko nirwo ruri kuvugwa cyane cyane muri ubutinganyi cyangwa kubera iby'akazi. Niyo nama wagira urubyiruko by'umwihariko? Urwo yenda ngiye kuruvugaho gatoya, urubyiruko ntiruze kunyumva nabi, ntiruze kunyumva yuko ndimo kubarwanya cyangwa se ndimo kugira gute, ariko ndaza kubanenga ikintu kimwe, kuko urubyiruko rwataye umuco. Aho uta umuco wawe, ukibagirwa uburere bwawe, ukajya mu bintu bitari ngombwa bifitiye igihugu akamaro, kandi igihugu kigukeneye. Kandi uzi ko neza urubyiruko ni imbaraga z'igihugu, ni imbaraga z'umuryango urwo rubyiruko rukomokamo. Rero urubyiruko icyo nabasubizamo imbaraga, mbizeza neza yuko nuko bakwiriye gufunguka bakareba isi turimo, kuko isi turimo irimo ibintu byinshi bishukana. Tumeze nk'abantu, urubyiruko cyane cyane abantu bafite imyaka mikeya, hari ibintu, akantu kaza kakamera nk'akantu kameze nko kwambara fime. Iyo wambaye fime ntabwo ushobora kureba ibintu biri ahantu henshi. Ariko buriya ikintu kimeze nko kugukinga igikarito mu maso, nayo mafaranga y'ubutinganyi, nayo mafaranga y'utundi tuntu abantu bitwaza. Umuntu agatangira kukwibagiza umuco wawe, agatangira kukwibagiza ahantu ukomoka, agatangira kukwibagiza uwo uri we. Noneho ukumva ko ahubwo bwa butinganyi wagiyemo, kubera yuko ariho wagiye kuryohera, ari byo bintu ubamo, aya ambiance ariyo ubamo, ukumva ko aricyo kintu cya mbere kibaho cyiza. Warangije gutakaza ubumuntu, warangije gutakaza icyizere, abantu bakubona ko uri umuntu wataye umurongo. Ariko navuga ko hakiri ibyiringiro. Ntabwo umuntu arajya kure, nta nubwo umuntu turamara mu gihe kinini ibyo bintu bibayeho, cyangwa se urubyiruko rwacu rubibayemo. Nibwira neza yuko uyu munsi wa none twongeye gutekereza, twongeye kumvikana nabo, cyangwa se n'inama nyinshi. Nibwira neza yuko n'amadini, muri make nta gikuba cyacitse. Muri make igikuba cyo ntago birajya kure, bifite igaruriro, kuko na leta yabifasha abantu kubigarura, bagashaka abantu bagomba gukasoringa bene abo bantu bameze gutyo, kuko kubagarura haracyari ibyiringiro by'uko bashobora kugaruka. Ariko bavuga ko hari ababivukana, kiretse wenda nk'abo twavuze babishakiramo amaramuko, ariko hari n'abavuga ko bavuka ariko bameze nabo, mujye mubibuka. Ese ubu ngubu koko abo bantu ibyo bintu barabivukana, cyangwa se ahubwo ni uburangare nakwita yuko ababyeyi babigiramo uruhare, cyangwa se yenda n'abantu bagomba gukasoringa bene abo bantu bameze gutyo, bakagombye kuba babafasha bakiri mu nzira za hafi, kugira ngo be gufata iyo ntera. Kuko nkeka neza yuko iyo ameze gutyo nawe ugashaka kumureka, ntekereza neza yuko iyo afashe umwanzuro wo gufata iyo nzira biramworohera. Ariko ntabwo ariko aba yavutse. Abantu ntibakajya bafata umuntu ngo yavutse gutya kuko ntabwo wemera ko umuntu yavuka ariko ameze. No, akavuka wenda yiyumvamo, keretse nk'umuntu yenda uvukanye ubumuga runaka, ariko icyo ntabwo ari ikintu cyo kuvuga ngo umuntu yavutse ameze gutyo. Ahubwo wowe umugaranyuma, ahubwo wararangije no kubona izuba, wararangije no kubona hisi ijya. Nusubira narubikora cyangwa se akiyumvamo gutyo amahormone, bimwe bavuga ati imisemburo, gasanga afite imisemburo myinshi y'abahungu cyangwa se afite imisemburo myinshi y'abakobwa, kandi mu bigaragara mu mubiri w'inyuma bigaragara ko ari umuhungu. Cyane twakundaga kubita bacyabakobwa, urabazi nawe. Ni ibintu biriya, ni ibintu bacyabahungu, urabazi. Ni ibintu nakubwiye ko ni ibintu, ni umuco umuntu agenda akopera ku wundi. Nk'uko uyu munsi wa none hari ibintu dukoperamo. Dufate nk'urugero ibintu byo gutera ivi, si ibintu tuzi biba byaje hano mu muco nyarwanda. Ariko biriya ntago mu gutera ivi ntago biriya ari umuco w'abanyarwanda. Biriya ni ibintu byakopewe. Ubundi gutera ivi ni ibintu by'Abadage.
abadage igihugu cy'ubudage byavugaga neza yuko gutera ivi ubundi byakorwaga n'umukobwa. Umukobwa niwe kubera ko yabonaga ko ubushobozi bwawe ari bukeya yazaga wowe akaguterera ivi. Kuguterera ivi byavugaga ko wowe numara kumushyingirwa uzajya kuba mu muryango w'umukobwa. None uyu munsi twebwe twafashe ibyari ku bakobwa b'abadage tubizana hano. Rero ni ukuvuga ngo na hariya uko uvuka neza umubyeyi wawe akuzi neza ko umubyeyi wawe buriya abakuzi neza ko umubiri wawe ukora arabimenya. Ariko ntabwo agena uko uzavuka umeze, kuko ntabwo ashobora kugena ngo uzavuka iyo umwana atari muzima. Reka dufate nk'urugero nk'umwana w'umuhungu. Buriya umwana w'umuhungu wese ku myaka ye ku mezi afite isaha ya saa 11 muri make we ntabwo wemera ko umuntu ashobora kuvuka. Ntabwo ari ko umuntu avuka, niko wemera. Ni ingeso umuntu agenda yinjiramo bitewe ntabwo rero ari ukuvuga ngo niyo mpamvu mubwira ngo no kugaruka k'umuntu birashoboka. Mama we ababizi kuko umwana w'umuhungu yafite ikibazo iyo yavutse byanze bikunze mu gitondo uko mama we amwuhagira ababibona umubiri we ugira fonctionnement. Urabigira nubwo abari mutoya nta cyemezo yafata cyo kuvuga ngo nkeneye kuba nakora sexe kuko aba ari umwana ari uruhinja, ibyo bintu ntiyabikora. Ariko mama we ababizi niba umwana ari muzima cyangwa se atari muzima. Ari nayo mpamvu ahita yihutira kugira gute kujya kumuvuza. Agenda akabaza muganga akamubwira ati mwana wanjye ko mbona bimeze gutya. Niyo wabibaza umuganga ibyo bintu arabikubwira ko nta muntu uvuka afite icyo kibazo. Abantu benshi ni ingeso bagenda biga bakopeye abandi bantu bakaba uko abona indi societe itwara abo bantu ko bagenda babikopera akavuga ati runaka abantu anyura muri buriya buryo bigenda biraryoha akabigendamo gutyo bikazarangira ubwonko bwe bugiye naho ngaho. Ariko ubundi nta muntu uba wavutse atari muzima kuko waba utavutse uri muzima mama wawe akuzi arakuzi cyane. Yego wowe dukurikiye dukomeje tukubwira ko iyi ari Eden TV show ukomeje gukurikirana aho n'umusesenguzi Festus turi kuganira ku ngingo na ngimwe zigiye zitandukanye. Ariko Fisto hangaha twigiye gato ku amasaha leta ubona yashyizeho cyangwa se ajyanye n'akabari uri kubona abanyarwanda barayakiriye gute? Uri kubona bigenze neza, hari icyakemutse nk'uko leta yari bigamije? Watubwira muri make ku amasaha badushyiriyeho yanarengwa kuri mu kabari cyangwa se mu zindi activité? Icyambere yewe ntabwo ndi bujye kure ya leta kuko leta ni umubyeyi. Leta itekereza mbere yuko umuturage ari butekereza kuko inyungu ni iz'umuturage utekererezwa na leta. Kuko leta nibigutekerereza ikintu ibigushakira ikintu cyiza ntabwo ibigushakira ikintu kibi cyane. So rero bivuze ngo niba yarashyizeho ayo masaha nuko yabonaga neza yuko abantu batangiye kwiyibagirwa kujya kuruhuka. Ugasanga umuntu ahora ananiwe kubera inzoga kubera ibiki kandi mu gitondo afite akazi. Kandi mu gitondo ufite akazi uri bwica akazi uri bukorera abanyarwanda uri bukora akazi leta yaguhaye uri bukore n'akandi kazi uri bujye kuba bishop uri bujye kuba umucuruzi abantu bakubure muri serivisi runaka. Nago rero leta kuba yarashyizeho iyo saha nta kibazo iteye ntacyo. Ubundi se saa 7 ubundi wowe reka mbanze nkubaze nawe nubwo uri umunyamakuru mubaze ubundi saa 7 niba wanywe inzoga kuva saa 11 uvuye mu kazi ubundi saa 7 urashaka kunywa inzoga zingana iki? Wowe urashaka kunywa inzoga zingana iki? Ugeze ku kabari saa 12 saa 1 saa 2 saa 3 saa 4 saa 5 saa 6 icyo gihe ubundi urimo uranywa inzoga. Ahubwo saba uri kunywa ibiki? Nyine ngiye ndimo kwibaza urimo uranywa iki ubundi? Leta urayikonda nuyishakaho iki ubundi? Niba yarabashije kumanaginga ubuzima bwawe ikavuga iti urimo urarengera ayo masaha yo kuvuga ngo n'ubundi rimwe na rimwe uranahatakariza ubuzima. Aho ni hanze muri sesagura ry'amafaranga. Ingero nyinshi hari abantu benshi leta yagiye itoragura mu mikingo imvura yabajyanye kubera ko yanyweye amaze kunywa arasinda imvura iraguye iramunyagiye ananiwe gutaha aranaguye mu muferege kandi ntago ari bubasha kuvamo. Izo kese rero leta ihora ikubitana nazo
nibwira neza ko kuba yatekereza gutyo kuvuga ngo saa saba cye nibwira ko nta n'impanuka zikunze kugaragara. none se ubundi reka mubwire ubundi tutagiye no mu bintu byinshi nk'umuntu ufite ubwenge butekereza neza saa saba ubundi urimo uranywa inzoga zimeze gute? urashaka kunywa burarirwa yose, urashaka kunywa sikoro yose, iriya depo ntiwayikamye. wanyweye nkeya n'ejo uzasubira, n'ejo bundi usubire. no uranywa iki? inzoga reka maze nkubwire, ufite inyama y'umwijima iyungurura amaraso mu mubiri wawe. kuko reka nkubwire buriya ikintu kijyanye no kunywa inzoga, uranywa inzoga nibyo nta kintu bitwaye yenda ku kigero cyiza, ariko ntawe nkanguriye kunywa inzoga abantu bataza kunyumva ndimo kubivuga wenda ngo baze kumva ngo namamaje ko Bralirwa ubwo nishaka ko nyamamaza izaza inyishyure. icyo nashaka kuvuga, niba unyweye inzoga menya ngo hari ahantu unywa inzoga umwijima ukananirwa n'umutima ukananirwa. hari ikintu bita inyama y'igicamakoma iba hano gutya. ni ukuvuga ngo cya gihe wanyweye inzoga wamaze gusinda, hari igihe kigeramo ukumva urashaka kuruka. iki gicamakoma kiba cyarangije gustopa ibintu byose, noneho igifu kigatangira gukora imyigaragambyo gishaka gusohora bya bintu birimo, kubera ko warengeje urugero. umutima ugatangira gutera nabi, umwijima. ni ukuvuga ngo umwijima umutima kugira ngo umubiri wawe ubeho neza, uratangira gusaba umwijima amaraso menshi, kandi umwijima uratangira umutima uratangira gukoresha imbaraga nyinshi ushaka kuvoma amaraso mu mwijima, kuko umwijima niwo utunganya amaraso. ikindi, ubwonko nabwo, hari igice cy'ubwonko kibaho mu bwonko kiba gifite amazi. ubwo umubiri nawe uratangira gukenera amazi menshi, bwa bwonko nabwo butangire ibyo byose uri kutubwira nibivuga ukuntu nyine kurenza inzoga cyangwa warengeje igipimo cy'inzoga. ubwonko butangire kunyanyagiza y'amazi, butangire gushyira amazi mu mubiri mwinshi. ni ukuvuga ngo hari igice wananije umubiri kugera naho noneho cya gice cy'ubwonko nako amazi atangiye kugira gute, kugukamana mu mubiri, utangiye gukoresha igice cy'ubwonko. niyo hahandi uba wumva wananiwe, umubiri wacitse imbaraga, wageze gute, kuko cya gice wagikozemo kandi utagomba kugikoramo. gishinzwe gukore ariya mazi, ntashinzwe gukoresha ubwonko gusa, ariko noneho bibaye ngombwa ko noneho n'ubwonko n'umubiri nawe utangiye gukenera yuko cya gice cy'amazi cyananiranye, nta mazi arimo, ubwonko noneho butangiye kuza buri sapoti. rero bivuze ngo ikibazo kijyanye n'inzoga, ntabwo inzoga rwose nakubwira ngo inzoga ni nziza. ibaye nziza wayinywa ku kigero cyiza cyagenwe, ukanywa icupa rimwe cyangwa abiri atatu. tukiraho ku nzoga, kuko ni ukuvuga ko n'amasaha byose, amasaha impamvu abantu bashaka ko puroronga n'ubundi ni abantu banywa inzoga. abantu baba bari mu tubari, bari ahantu nk'aho ngaho, niba bavuga ati amasaha, kubona ndakeka umuntu ufite gahunda nzima atari saa saba ari hanze. ubu reka dufate urugero nkanjye, ngiye ko ndyama saa 2 z'ijoro, ubundi wambwira kunywa inzoga saa saba ngo ubwo nzabyuka saa saba njya kunywa inzoga saa ngahe? nyishaka ntanayigura nkayinywera mu rugo. n'ubundi saa saba zigira uri mu rugo iwawe, saa saba ahubwo saa 2 ngiye se ndenza saa 2 ntari mu rugo. ndakora iki bundi se hanze? Yewe sinshinzwe umutekano, icyo ni icya mbere. icya kabiri, ntago ndi igisambo. icya gatatu, ntago njya kurara nshaka indaya cyangwa ngo ngire gute. icyo nshinzwe ngewe, niriwe nshaka ubuzima, niriwe muri strago zanjye. icyo nshinzwe ni ukujya kuruhuka kugira ngo ubwonko bwanjye busubire ku murongo neza, mu gitondo nongere nsubire muri bya bindi, muri ya strago tubamo ya buri munsi, meze neza mu mutwe, ku buryo ya serivisi umuntu ari buze kumbaza, ngewe ntaza kwica ya serivisi y'umuntu, kandi nakagombye kumufasha nawe akaba nawe yamfasha kugira ngo ibintu bigende neza. Nose Festus, nk'abantu bakoraga mu masaha y'ijoro, urabona ari abantu bakoraga mu masaha y'ijoro nk'aba DJ, abawaiter, bakoraga mu biro bigiye bitandukanye cyangwa amahoteli, bahagaritse amasaha.
ubu nta kazi bafite urabavugaho iki ukabona bo ntabwo ikibazo si uko ikibazo ntabwo ari uko ubu DJ ubundi ikibazo ni uko bwavuyeho bakaba batagikora amasaha bakoreragamo bakaba batagikora saa 8 amasaha yabo nese babikoze ubundi kuva saa 1 kugeza saa 7 urumva bakoraga shift ari ukuntu umwe akora mu gitondo umwe bivuze ngo baragabanutse abakozi baragabanyutse icyo ngira ngo rero ikintu akiri aho hagati aho ngaho ese biragenda bite nk'abantu badafite akazi kandi ko kuba basanzwe bagafite kandi ibyo bakora ubu ni ukuvuga ko amasaha bashyizeho yababangamiye amasaha yarabangamiwe kuri abo ngabo bakoraga akazi k'ijoro buriya rero amubwire Imana igira inzira ziruta imyenge ya supanete wari ubizi iyo hamwe byanze ujya ahandi ntago kuvuga ngo kuba umuntu yakoraga shift ya saa 8 saa 9 niba leta yararebye ikareba ko ihomba umuturage ubwo ikuretse ukajya ukomeza ugakora gutyo igakomeza igahomba umuturage yabikora iki se kandi ishinzwe gukorera rubanda ntabwo ari byo twe kureba ku nyungu y'umuntu ku giti cye uwo mu DJ se nareka ubu DJ nta bindi bintu azi gukora ariko ntibumve ko mbarwanya yanabikora ku manywa yanabikora n'ahandi cyagashaka n'ibindi bintu agomba gukora bihuye na ya mabwiriza leta yashyizeho kuko leta guhomba umuturage wayo nta kintu yabikora ariko mu rwego rwo kugaragariza abanyarwanda muri rusange iki bigomba gukora ibibungabunga uburenganzira bw'umuntu kandi ikabungabunga n'umuturage wayo kugira ngo ahorane umutekano wuzuye tunashimira abantu bashinzwe umutekano ko n'umutekano baba urimo buri munsi ku wundi tudahwema kuwubona kandi ibintu byose birushaho kugenda neza rero ibyo by'ubu DJ n'ibindi abantu bagongwa n'ayo masaha ntabwo bakwiriye kugongana na leta ubu se leta tuyishinje ko irangara kugira ngo noneho abaturage barare bagwa mu mikingo kubera yuko baretse abantu bakanywa ayo mayoga bakageza muri ayo masaha no ntabwo ariko bikwiriye abantu ahubwo bumve yuko ari ingamba leta iba yashyiriyeho abantu inabareberera rimwe na rimwe ubuzima bwabo kugira ngo bwe kugwa mu kaga burusheho kugenda neza tukomeje kubwira wowe ukurikiye Eden TV show turi kumwe n'umusesenguzi Festus aho tuzajya tugenda tubana buri munsi cyangwa se mu makuru agiye atandukanye rero yari kutujema muri make ko aya masaha urubyiruko cyangwa se abantu bayafashe aho saa 7 ndetse na saa 8 ndetse n'ikibazo kimaze kuvugwa cy'ubutinganyi mu madini cyamaze kugeraho rero turagira ngo Fisto tukirangwa cyangwa se tujya ku musozo turagira ngo utubwire muri make cyangwa se ikintu uri kubona muri rusange muri ino minsi kiri kugenda kirushaho cyangwa se urubyiruko rwakora kugira ngo urabona n'akazi nigahari uzi ikibazo gihari ubu ngubu ikibazo gihari yendimo kubona muri ino minsi ni ikibazo cya minerivare z'abanyeshuri n'inzara iri hanze aho ivuze ubuhuha ibyo bintu ni ibintu birimo bikubita ku muntu buri wese birimo biramukubitaho wowe mw'ijwi musesenguzi urabona ubuzima buhagaze gute muri ino minsi yenda tugendeye ku kibazo reka mpere ku kibazo cy'uburezi ikibazo kijyanye n'uburezi ntabwo twarenganya ibigo cyangwa se ngo turenganye na minisiteri runaka ishinzwe kureberera abo banyeshuri cyangwa se ubwo burezi muri rusange kuko n'ibiciro ku masoko by'ibintu byafashe indi ntera yo ku rwego rwo hejuru ibyo ngibyo ni ibintu tugomba gusaranganya tukiyandayanda na leta iba yashyizemo imiyagamo gake gake ariko nanone icyo ngicyo tukivuyeho yenda kubera yuko ariko byubatse kuko hari ibyo uzasanga bikoreshwa mu burezi tutikorera biba ngombwa ko yenda bitumizwa ahandi hantu runaka n'abarimu nabo ubwabo nabo babize nabo bibavunnye gutyo n'ibigo n'ibindi ariko mu bijyanye n'uburezi byo gufatanya ni inshingano z'ababyeyi na minisiteri kugira ngo ntago minisiteri ibyo ishyiraho cyangwa ingamba ishyiraho ku bijyanye n'uburezi ntago ari ukugira ngo ishaka ukuntu yafata umuturage ngo imukamure ahubwo ibishaka yuko umuturage iramworohereza tukunganirana tugiye ku kiri icyo kijyanye n'ibintu bijyanye no kuvuga ngo ni inzara ariko ntabwo ari inzara iri cyane ku buryo twakumva ko byacitse ni inzara idusaba gukora
niko bimeze ubuzima niko bumeze. Bundi mbere twari tumenyereye ko habaho twitege ko ibirayi biragabanyuka cyangwa se n'ibindi biribwa byose biri kugenda bizamuka ko mu minsi iri imbere bizagabanyuka. byo birashoboka ariko biradusaba gukora kuko ibirayi nibizamuka tugahinga ibijumba cyangwa tugahinga imyumbati hari icyo bidutwaye. Ibirayi nitubyihorera tukarya ibijumba. No kuvuga ngo hari ikintu mbona Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yagizemo uburangare. Sinavuga ko ari uburangare, ahubwo navuga ko yenda yashakaga yuko yenda ibona yuko abantu bose bashobora kubona ibintu kimwe, ariko ntabwo ariko abaturage bose babibona. Byari byiza ibyo yari yatekereje byo kuvuga ngo gufata abantu igishanga kimwe ikagihingamo ibigori n'iki, ariko noneho reka tuze kwisabira minisiteri ibifite mu nshingano. Impamvu hatabagaho inzara mbere, wasangaga umuntu ku mpeshyi yahinze ibijumba mu kabande, yahinzemo ibishyimbo, yahinzemo ibiki. Dusabe minisiteri utuntu twitwa babyita uduhaga. Uduhaga ni udushanga dutoya, bakangurira abaturage bamanuke muri biriya bishanga. N'ahantu hari ibishanga bitarimo guhingwa ubu ngubu nanone leta yongera ibitegeza abaturage babihinge. Imyaka izavamo izajya igenda igira icyo izibanganya na bya bigori byacu tubihinge, noneho wa musaruro wacu urusheho kwiyongera. Ariko mu gihe ibyo bintu bitarimo gukorwa, tuzakomeza kujya muri manga. Rero icyo nabwira abantu kugira ngo ibintu bigende neza, bizatuma yanzara dufite igabanuka, bitume n'umusaruro w'igihugu wiyongera. Okay, ibyo byari ibitekerezo rero bya Festus, umusesenguzi wacu twabonye kuno munsi. Tukaba tumubwira ati wakoze cyane Festus kubw'umwanya waduhaye. Murakoze cyane. Dushimira nawe wese wakurikiye iki kiganiro cyacu. Tubanza gukora subscribe kugira ngo utajya ucikwa n'ubusesenguzi bwujuje ubuhanga bwacu, ndetse tunabwira buri wese gukora subscribe kugira ngo tujye tubana n'ubutaha. Ariko burya hari igihe n'umuntu ashobora kugukenera akakubwira ati ariko niba nimero yanjye gitanze hari icyo bigutwaye, turayipiningaho cyangwa wayitanga nta kibazo. Wayitanga, hari igihe umuntu ashobora kuvuga ati ariko wowe kubera iki ibi bintu bifite gutya, ngiye ko nshaka kungira inama. Ngewe unamamagaye ku giti cyawe ukambwira uti ndashaka ko tuganira ukangira inama, nabikugira. Umuntu rero wumva azabikenera 0787 622 722 0787 622 niyo nimero yanjye. Urakoze cyane. Iyi yari Eden TV show, mwakoze kwa natwe. Ciao ciao.